Erega izi ntambara ni y'ubutita ivanze ni ya gatatu y'isi. Uriko na kiyubutita yo deja yaratangiye igeze kure. Niyo gutera namagambo abantu. No kurwana abantu atari bo barwanye mu buryo buri. Aka kanya tuvugana. Ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja z'isi bugana mu bihugu bitandukanye. Nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu. Kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga, cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani, umuceri uva mu Buhindi, pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi. Niba uri umucuruzi, kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi. Batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye. Bakorera mu mujyi muri Centenary House, ariko bakagira ububiko bunini ku Muhima hafi y'urusengero rw'Abadivaniste. Hamagara 0788 30 33 99 cyangwa 0782 70 40 20. Ntabwo uzabyicuza. Ibihe byiza kuri wowe. Dukomeje kubana kuri Nkuye mu Rugye Ive official, ni wa muyoboro w'amakuru ariko mu buryo bw'ubusesenguzi, amakuru abariho, ingingo tuba twatoranyije hanyuma tukazikorera ubusesenguzi mu buryo bwimbitse, kugira ngo mukuremo package ishobora kubafasha, ifite amakuru, ufite na power. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo ubivuza, ahubwo byavuzwe mbere kandi birimo kuri Ive. Ndakuramukije, wamutse cyangwa wiriwe na mahoro. Ndakwikirije. Urakomeye. Nangize ubwoba ngo nta mikoro ntambaye. Niyo mpamvu nari mbonye bikabakaba. Byabanje gutunganywa neza rwose. Yes. Abadukurikiye namwe twizere ko aho muri hose mumeze neza, turabibifuriza, tubifuriza ishya n'ihirwe aho muri hose mu byo mukora, cyane cyane ariko ibyiza. Burya abantu bakora byinshi, iyo ukora ibyiza ujye ubigiriramo amahirwe, ariko nujya no gutana, turakubwira ngo ho ntuzagirira amahirwe mu gutana. Burya biterwa no kubyumva, ariko ibibi burya nta muntu wabikwifurizamo kubigiramo amahirwe yo gukomeza kugana mu nzira mbi. Uyu munsi rero turagaruka kuki? Muri iki kiganiro turaza kugaruka ku bijyanye na Ukraine, cyane cyane ku mugabane wa Afurika. Twari twabigarutse n'undi mu gihe gishize cya vuba ngaha. Umubano wa Ukraine n'ibihugu bya Afurika urakomeza kuba kujya habi, reka mbivuge gutyo, kuba deteriorated cyangwa se kujya mu buryo butari bwiza Ukraine itagakwiye kuba yifuza. Twari twabigarutseho mu minsi ishize, nibwo habaye kurasana hagati ya Wagner n'ingabo za Mali bafatanya mu kurwanya abatuarege. Abatuarege baza kurasamo benshi barimo n'ingabo za Mali ndetse n'aba Wagner, barenga 80 benshi rwose, hafi ijana ubwo. Hanyuma nyuma twaje kubiga ko ukuntu Yusuf ministre ukuriye ubutasi, umuvugizi w'ubutasi bwa Ukraine, yaje kwishimira ibyo Senegal iza guhamagaza ambasaderi w'icyo gihugu cya Ukraine muri Sen. Byose twagiye tubwira ko abantu barabyibuka, ariko ndatura nabisubiramo dukore recap kugira ngo tuze kubona uko tubitangira. Ariko ikigezwe ubu ngubu none igihugu cya Burkina Faso cyavuze kiti ariko Ukraine twebwe turabona iri kurwana intambara itari yo, iri kurwana intambara wrong battle, cyangwa se iri kurwana intambara idakwiye kubirwana, yahisemo nabi. Ni igihugu cya Burkina Faso kinywanye cyane cya Mali ndetse n'abira bihugu byibumbiye muri AES. Ni AES cyane AES ni Alliance des Etats du Sahel. Yego. Burkina Faso rero yavuze ko wrong battle to fight ariyo igihugu cya Ukraine cyahisemo. Ni nyuma yuko uyu ministri nyine nako uyu muvugizi wa Yusuf nari maze kubivugaho mu kanya, yagaragaje ko yishimiye gukubitwa kwa Wagner ndetse n'ingabo za Mali. Ntabwo yagaragaje ko abyishimiye gusa, yagaragaje ko Ukraine inabifitemo uruhare, ndetse ababwira ko hari ibindi bizakurikira. Ibi twari twabigarutseho rwose, nuko wenda riri kapu twakoraga. Ariko uku gucana umubano nako twagarutseho kwa Mali ndetse n'igihugu cya Ukraine bikaba bikurikiwe n'uku kwa Burkina Faso, kuvuga ko Ukraine iri kurwana urugamba rutari rwo, yayobye, yagiye mu nzira itari yo. Umuntu ashobora kubibona mu buhe mujyo, Ukraine umubano wayo muri Afurika uragana hehe? Se ni ikibazo ishobora kwitwara miti. Burkina Faso yo yarenzaho, nayo yatumije ambasaderi
wa Ukraine muri Burkina Faso. Ariki kisumbuyeho na ambasaderi n'umuhagarariye sinibuka ko ari umuntu batumije muri ambasade ya Ukraine. Ikirenze ibyo barashinja Ukraine ikintu gikomeye. Ibyo byo kuvuga ngo Ukraine yahisemo intambara itariyo cyangwa itaboneye byo ni bito. Igikomeye ni ukuyishinja iterabwoba muri kariya gace. Yego. Barayishinja ko itera inkunga iterabwoba kubera iki? Abarwanyi b'abatuareg bari linked cyangwa se bashamikiye kuri Al-Qaeda. Al-Qaeda kuva ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 ni na mbere yaho ahubwo. Icyo gihe nibwo bagabye igitero kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri World Trade Center na Pentagon. Ariko nibwo benshi twatangiye kubamenya. Muri 2003. Oya ni muri 2000. Uriya 2003 nibwo Amerika yateye 2001. 2001 2003 nibwo Amerika yateye Iraq. 2001 I think Iraq 2000. Icyo gihe nibwo twatangiye kumenya Al-Qaeda. Ariko nibutse ko mbere yaho yari yarabombinze muri Kenya no muri Sudani ahari inyungu za Amerika, ari naho Amerika yahereye iba brandinga nk'umutwe w'iterabwoba. Abo bantu uyu munsi bakorana n'imitwe yindi umuryango mpuzamahanga ubrandinga nk'imitwe y'iterabwoba, irimo Islamic State, irimo abo batwaleg, irimo Boko Haram, irimo n'indi mitwe itandukanye. Umwe muri abo bantu ushamikiye kuri babandi agabye igitero ku bantu bitwa ko barwanira ubwigenge bwabo cyangwa se ubusugire bwabo. Urakishimiye kwanza, ushimiye act of terror, sibyo? Noneho nyuma ukreminze responsibility kuko bavuze ko they are part of it. Ntabwo nyacyo wakuvuga ngo Jado yakubiswe n'abantu bataramenyekana cyangwa mu gihe Jado wataramenya bamukubise. Ndavuga ni kuba Jado yakubiswe ni ibintu byiza, ariko ibyo mubona ni biki, tubahishiye byinshi. I claim to be part of the scenario cyangwa se the act, kandi rwose ndanabasezeranya mbere yuko mubizakurikira ndimo. Burkina Faso rero nicyo kintu yevote ikevuka ibabwira ngo mwahisemo intambara mbi kandi mutazashobora. Uzi impamvu? Barareba iyi wabo n'ubundi nayo igorana, ariko ikindi aba naba allies b'Uburusiya muri Afurika, za Burkina Faso, Mali, Niger na Chad iri kujya muri uwo mujyo, na Sudani irajya muri uwo mujyo. Hari ibihugu byinshi muri Afurika uyu munsi bavuga ngo biri kugenda bihinduka pro Russia cyane. Erega izi ntambara ni y'ubutita ivanze ni ya gatatu y'isi. Uriko na kiyubutita yo deja yaratangiye igeze kure byo guterana amagambo aba no kurwana abana atari bo barwanye mu buryo buri direct. Erega izi proxy wars ubona ushatse bavuga ko nyina wazo mu buryo bugezwe hari intambara y'ubutita na kera zahozeho. Ariko mu ntambara y'ubutita zabaye nyinshi. Rero Burkina Faso na Mali bamwe bashyize hamwe basangiye ibibazo, ndetse iri AES yavukiye ku masezerano ya Liptako Gurma, amasezerano basinye bayitiriye Liptako Gurma. Igihugu cya mbere cyabaye Menasemari nifatwa nka pari w'ibi bihugu bindi byose by'ibigumuke biri kubwira abangaba ko batagomba kubigaruza umuheto cyangwa se kubitwara uko babonye. Buriya na nyuma ya Burkina Faso hashobora kuza kuba ibindi bihugu, ariko kimwe mu byo mbona binajyana n'uruzinduko ari tuza gukomozaho n'ubundi rwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine Dmitry Kuleba. Ntabwo Ukraine ishobora kongera gukreminga uruhare mu bindi bitera abatuarege bagaba, simbibona. Ntabwo ishobora kongera kwemeza ko ibifite mu ruhare, iraza kugenza gake. Ariko buriya kuvuga ngo ifite uruhare mwa biriya byo muri Mali n'ibyo muri Niger nuko, n'ibyo muri Burkina Faso nuko, nyine irakoreshwa mu kurwanirira inyungu zabo mu burengerazuba bo batari kurwanirira none, kuko bingabo zabo zimwe ziri kwirukanwa, za Amerika zirirukanwa, za France zarirukanwe, bari kugenda umusubirizo. Iyo rero iri gukoreshwa ariko gukreminga kiriya kintu byayishyizeho icyasha, byashushanyije nk'abatera inkunga icyo bita iterabwoba. Ibishobora gutuma rero itakaza ibihugu byinshi bya Afurika, hari bitaza gutumiza ambasaderi cyangwa ngo bibirukane,
ariko aho bizajya bigera mu bireba Ukraine bitazongera kujya biyiririra. Ukraine zimwe mu ngaruka uza kubona iri bwongera ubufasha iha ibihugu bya Afrika. Burimo ibiryo, burimo ifumbire, burimo n'amavuta biraza kwiyongera. Ndetse n'izingendo za kureba ziraba zirimo guca bugufi cyane. Kuko iriya scenario Yusuf yabakora ikosa cyane. Iyaceceka byari kuba byiza kurushaho. Waravuze ngo iyaceceka ubundi se ibi bishobora kuba bibyukijwe ni no kubigaragaza ku mbuga nkoranyambaga cyangwa no kubitangaza nka kuri Yusuf yabivuze ndetse na ambasaderi muri Senegal wa Ukraine akabivuga ndetse Senegal ikanamuhamagaza kubivuga ubwacyo nicyo ubwabyo nibyo bitumye ibintu bikomera cyangwa n'ubundi igihe cyari kuzagera bigakomera kuko ntarwo yasanzwe babizi babibwiye nuko babivuze. Navuga ko muri Sudani birazwi birazwi ariko nk'iyi mitwe yitwaje intwaro yo igihugu byari bisanzwe bisa nkaho bizwi neza ko kibafasha no bufaransa ntabwo Ukraine niba bari banabizi ntabimenyetso uri abanyarwanda niba bakubwira ngo umenye ukwibye ukabiberwa guhisha byashobokaga ko bari babizi ariko ntabimenyetso kaburaho bahera abantu baraceceka ntibavuge reka ngwe nk'urugero 2018 FRNG bibitero ku Rwanda byavugwaga ko wahoze ari perezida wa Zambia Edgar Lungu yayiteraga inkunga sibyo yego wibwira ku Rwanda rutari rubizi ubwira ko buri inzego z'ubutasi z'u Rwanda zitari zibizi ariko ku mpamvu za diplomasi n'ibindi bashoraga no kubiceceka ku mpamvu zo kwanga kurira nyine crying baby n'iki agaceceka akizira mu Rwanda tuje buriya numwe mu baperezida basuraga u Rwanda kenshi ariko Sankara afashwe akabivuga bigeze umva u Rwanda rumuvuguruza ngo ruvuge turi kuvuga nabi inshuti yacu cyabaye byashoboka ku Rwanda na Zambia bafite uko babiganiriye yawe ikuru sibyo ariko nta bwihisho bwari bugihari niyo u Rwanda ruba nka Zambia ari igihugu banga ibyo perezida akaba taranabikoze bashoboraga kubigenderaho sibyo none hahangaho ntibarindiriye ko abatuarege bavuga bati dushyigikiwe na Ukraine bive mu bakirene kayice yavuye mu kanwa ka nyirayo ibyo rero bihita bihinduka ikibazo igihugu cya Ukraine ugeze kubikomazaho mu kanya gikunze gukoresha ikintu ibyo cyita ngo grain from Ukraine bivuga ngo niba mbivuze neza sinzi ariko ni babashaka kugaragaza ko nk'abantu beza cyane grain niki ni ibinyampeke cyane hariya bizingano cyane yes ingano nibindi nk'ibyo ngibyo bashaka kwerekana ko nk'abantu beza cyane basagurira nibindi bihugu by'inshuti byo bita nk'inshuti Afrika ni hamwe mu hantu hakunze kuba iyo gahunda ibikomoka ibinyampeke byo muri Ukraine bakohereza bivamo amavuta bivamo iki nabonye noneho banohereje muri Mauritania ibitari bikeya Mauritania iyo boyi ni Afrikane none hari ibyo bintu bishobora kugira muri utubirebe muri Angle ya none ahangaha y'uburyo tension zimeze muri Afrika uburyo Ukraine bari kuyikomanyiriza reka mvuge gutyo bishobora hari cyo bishobora kwifasha mu bihugu bya Afrika na SMR kuri cyo ko guha Mauritania harimo koko kuviza kiyoboye ni Afrikane ni Afrikane iranglobe ibihugu bya Afrika 50 na bingahe sibyo na bine hari ubwo cyangwa byabaye na bitanu icya gatanu cyaba ari iki ya Sudan si iriya ni ya 54 yes sinzi niba hari ikindi gihugu cyongereho vuba na ako aho harimo akantu ako kantu rero wajya kukareka ntabwo ariyo gusa baha ingano cyangwa ibindi Mauritania banayihaye ibintu byiza amavuta aturutse ariko nyine mu bwiza yego mu ngano ni toni 538 z'amavuta mwibutse ko abantu aka gacupa ka litiro eshatu k'amavuta kaba gafite ibiro bitanu burya none bari izo toni 538 ni amavuta menshi birimo iturufu yo kwapeza no kwikundisha ku bihugu bya Afurika ko ari abafasha ko ari abantu yego ni umuco bigiye ku Burusiya muri no ntambara bombi bigize abantu beza cyane kuri Afurika
Uburusiya hari inama yabereye St. Petersburg mu kwezi kwa munani kwa munani yagariko kwa munani kwa karindwi mu kwezi kwa karindwi hagati ahubwo mu matariki 20 na yo kwezi kwa karindwi I think ni 6/7 n'umunani hafa kuko iyo nama ijya kuba nibwo habaga kudeta muri Niger ya Mohamed Bazoum nimba mbyibuka kandi ejo ndi muri Niger bafetaga umwaka kudeta ibaye tibyo yego icyaje kuba muri iyo nama ya St. Petersburg yahuzaga Urusiya n'ibihugu bya Afrika Putin yahaye ingano ibihugu byinshi bya Afrika birimo Burkina Faso birimo Mali ibihugu bitanu ingano nini biriya no kugura umutima nokubwira ngo turi inshuti kuko ibihugu bya Afrika byinshi nubwo bifite ubutaka bwera bifite amazi ntabwo biteye imbere mu buhinzi ibyo kurya nyine ibihugu muri Afrika byagije kubyo kurya n'imbarwa nicyo kintu kibabaje cyane n'imbarwa ni kimwe bibiri bitatu bine bitanu ntabwo warenga byagije kubyo kurya ni bake nyamara Afrika ukuyemo bice bifite ubutayu bunini misiri mu bashonje ntirimo ubutayu barabwuhiye na za Libya babumazeho ariko byinshi birashonje kubaha ibiryo rero bukoze kope bose bibe ikirene bibe uburusiya na macho yinda no kugura umutima no gushaka uko abantu babinshuti nibyo bihugu bya Afrika ego rero uwo warabikoresha barakoresha ibiryo banakoresha ingendo nibindi mbere yuko tujya kuri izo ingendo nazo zifite icyo zivuze turaza kugarukaho yatangiye ndumva ari ku itariki enye kureba wari wabivuzeho turaza kubigira kwa wenda ariko kubirebana n'igihugu cya Ukraine nacyo statement yacyo ngira ngo wanayibonye turaza kugarukaho cyahise gisubiza kivuga ko iki ukugucana umubano kwa Mali n'igihugu cya Ukraine ngo ari ibintu byihuse kandi bihubukiwe ndetse ko iki gihugu cya Ukraine gifite uburenganzira bwo gufata nacyo izindi ngamba zigiyanye n'ibya diplomasi n'ibindi nk'ibyo ngibyo kigendeye kuri iki cyemezo n'agasuzuguro n'ubwabwiyemezi bwabo hariye ingamba nyabakisa n'agasuzuguro umuntu yagize ibyago umwishima hejuru akubwira ko aguciyiwe ntuzagaruke iwanjye urafata izihe ngamba zihe zivuze iki njye nagize ibyago aho kwifatanya nanjye uraserebura umbwiye ko ahubwo wanabigize mu ruhare yego nanjye nkubwiye ko iwanjye nshyizeho imyugariro utemerewe kuhagaruka kugeza igihe nzakuboneramo ko wisubiyeho aho kwisubiraho ngo nawe wafata izindi ngamba zifate ni kwa gasuzuguro ko kuvuga ngo nubundi bano bantu ntabwo we are not commoners ntabwo turi abantu of the same levels rero kwikaranshura bakavuga ko bababajwe n'imyitwarire yacu muri senariyo no kuzamura intugu kubw'izo mpamvu tugomba kubereka abo turi bo that's how abo bantu bitwara nyine bo mu burengerazuba ariko njyewe sha rwose nshyigikiye Mali ibyo yakoze ko gucana nabo mu bantu ndabishyigikiye buriya batazakubeshya igihugu cyose inyeshyamba izo arizo zose regardless motive zisunika zihanganye n'ubutegetsi buriho igihugu kikubrandinga nk'umwanzi w'igihugu nushaka ubuje gutabara nushaka ubumeze ute ubutegetsi buriho buba bukwita umwanzi w'igihugu rero biragoye cyane ku gihugu gishaka kuba friendly ko kivuga ngo dushyigikiye inyeshyamba kurenza ubutegetsi ntibishoboka ntabwo wipronounce niyo wazishyigikira uraceceka ubu nta nyeshyamba tuba tubona ukaba wavuga uti uko byagenda kose iki gihugu gihagaza aha kuri izi nyeshyamba iki gihagaza aha iki gihagaza ariko biriya ni wowe zikwera urahakiri karengura zishyigikiye nyakanguru ugiye ukuyo nka Iran wari bwumve ko atari yerura mu buryo bweruye ko ifasha Hamas ajwe ariko abayobozi ba Hamas niho baba bafite inzu ni naho bafite ama offices political bureau ya Hamas ba muri Qatar turukifasha Hamas ariko yo ntivuga ko ifasha Hamas ivuga ko ifasha Palestine ivuga ko irwanirira Palestine sibyo yego kubera iki uranga baranga ibyo bintu nyine bi
twa tuno dutuma ikindi gihugu cyarebana noneho wahisemo kuvuga ko ushyigikiye inyeshyamba imbere y'igihugu noneho ziri branded nk'umutwe w'iterabwoba ukeneye ko abantu baza nko kubigushimira nuko itwara karekareka ntabwo bibaho Maria akaba yabwiye ucana nabo umubano by'igihe kirekire cyangwa burundu ariko ibyo bintu birageze niko guca agasuzuguro ushize mbiganiro nawe naguha urugero rw'u Rwanda n'ububirigi umuntu yanze ambasaderi wawe wari kohereza uwe ashe gukora iki azajya aganira nande nibyo ngibyo mu gika cya gatanu cy'i statement ya leta ya Ukraine isubiza uku gucana umubano kwatangajwe n'igihugu cya Mali hagati ya Ukraine na Mali baravuga ngo Ukraine is known in Africa as an important contributor to ensuring regional security its contingent of blue helmets ne babandi baba n'ingabo zo muri abakasque bleu nabaza muri Loni mu butumwa bw'amahoro its contingent of blue helmets made a significant contribution to the implementation of a number of peacekeeping operations under the auspices of the UN, in particular from 2019 to 2022 as part of UN missions in Mali. Ntabwo bari kubatsinda baravuga ngo twebwe nk'igihugu cya Ukraine tuzwi nk'abantu baranira amahoro ndetse turi mu bantu baje kugarura amahoro iwanyu kuki mwadushinja ko ari twebwe turi gushyigikira iterabwoba kandi twaraje kurwanya koko se n'isi Ukraine aho yagizemo contribution iruti y'abafaransa abafaransa muri iyo misiyo yo muri Mali Ukraine iri kwigamba abafaransa bari bafitemo abasirikare 5,000 plus Mali yabahereyeho ibirukana yabashinja gutera inkunga iyi mitwe ahubwo icyane ni abafaransa bimeze nko Ukraine iri kwikura ubwoya inyuma bituma icyo yari yambariyeho kigaragara sibyo yasigaye muri misiyo z'abafaransa hariye iyo misiyo se bishimira ko baje mu yageze kuki niba baraje muri misiyo yo kugarura amahoro uwo baje kurwanya umusisi we bashyigikiye mari cyo yari kene so wabafasha kurwanya no gutsinda abatuarege n'abandi basa nkabo none si musa abatuarege sibo bari kurasa kuri mari n'abari gufasha mari bakishima iyo misiyo yarafeyirinze mari iravuga itoke irafeyirinze kandi twabibonye bamwe muri mwe ni complice kubyiza iyo compliance kugira ishoboke reka twikoranire n'abarusiya batuye Wagner kugeza uyu munsi ntacyo mari ikreminga kuri Wagner barasobanukirwa ibyikora n'iki bafasha umusanzu wayo barayo n'aba contractors none birangiye wuje kurwanya babandi bagusimbuye kubera iki nge nakwirukanye iwanjye uje kurwanya uwo natumiye iwanjye kubera iki nagasuzugura nukwiyemera nukwishyira hejuru ariko iki kintu kijyanye no kuba Ukraine ifite ngo uburenganzira cyangwa se nayiraza gufata ingamba ziri politiko n'iziri diplomatic measures izo arizo zose ziri mu uwo mujyo mu gusubiza iki gikorwa bise ndavuga Ukraine yise unfriendly kuri iyi transitional government ya Repubulika ya Mali ubanza usa n'uwabiciye amazi kandi Ukraine ntabwo ishobora gufata ingamba zishobora kugirira nabiciye amazi ntazo ntazo Ukraine iri mu bibazo nayo biyikomereye ariko igira abashyigikiye ntiri buhindura ubutegetsi abo bayishyigikiye bose basanzwe bona Mali badakundana nwese saba Faransa iri buregere sabongereza bose baraza kubikora iki no they have nothing to do ntabwo biza gukundira ga Afrika ntabwo ikiri Afrika yo muri 60 byarahindutse ntabwo ikiri yandi yo muri 60 nta kintu baza kubagira rwose mu gukomeza gushaka kugira influence ku mugabane wa Afrika Ukraine ubu ngubu ministri w'ububanyi n'amahanga wayo Dimitri Kuleba ari ku mugabane wa Afrika agomba gusura Malawi ni naho niba nibeshye yahereye ahura na ministri w'ububanyi n'amahanga mugenzi we ndetse na perezida w'igihugu bwe yanabasezeranyije ibyo ngibyo yes Lazarus Chakwera niwe perezida wa Malawi yanabasezeranyije ibyo ngibyo bya grain from Ukraine nawe yababwiye ati namwe tufite icyo tubateganyiriza ariko wenda si icyo nyamukuru ni imwe mu ngingo bavuzeho gusa
ni inshuro ya kenshi ni inshuro ya kane kuva intambara yatangiye umutegetsi ino ntambara yatangiye mu kwezi kwa kabiri 2022 kugeza none amezi agiye gushira ari 29 ni inshuro ya kane aje muri Afrika kandi nta nshuro nimwe azangasura igihugu kimwe yego araza agakora tour ni igihugu cya ibirwa bya Maurice ni Malawi n'ikindi gihugu ndabireba ariko ibi bintu byo gusura kaza kwiyegereza Afrika ibitarahozeho mbere ubibona mu yihendorerwa mowe ikikomeye cyane muri ibi arashaka amaboko himirijwe ibiganiro cyangwa se inama zishobora kuganisha ku musozo w'intambara nuko ibihugu bizayisohokamo akeneye ku influence ibi bihugu na mbere hose byari bigamijwe cyane byari iriya nama iheruka kubera mu Busuwisi iriya rero ya yakubise igihwereye ntabwo byagenze neza arashaka amaboko ikindi harimo ko gukereye ubushuti bw'ibihugu kugira ngo nyuma y'intambara nibinashoboka ikere nizagire influence hano muri Afrika intambara bayimurira ha uguhangana n'uburusiya bikomereza nibyo bihari sibyo ibihugu bya Afrika biri mu bya mbere riga bitumva neza iyi ntambara na cyane ko biri mu bya mbere yagize ingaruka birimo ducogo twinshi ariko igikomeye cyane ni Ukraine ikeneye amaboko kene ko ibihugu biyibamo kene ko biyijya hafi mu gusoza iyi ntambara ya Ukraine no Burusiya particularly ibihugu se yahisemo gusura ni Malawi ni Zambia na Mauritius ibyo birebera muri ibyo bibiruhereyeho biri muri SADC SADC ni nujya kureba urasanga iri influence cyane na BRICS na hano ifite igihugu kinyamuryango gikomeye muri BRICS membre fondateur ko BRICS yatangiye ari bine ariko itaragira gafu bahita bashyiramo South Africa uyu munsi ntibarahindura inyigo cyangwa inyito ariko uyu munsi BRICS ni ibihugu 10 ejo ndi bishobora no kongerwamo ibindi muri uyu mwaka yatangiye ari BRIC iriya S ni South Africa yego ni Brazil Russia India China and South Africa yego aho hantu ni urebye mentality n'imyitwarire y'ibihugu biri muri SADC biri pro Russia na China cyane Zimbabwe idacana waka na hariye yego Zambia yo ubu butegetsi buriho bwa Chakwera Chakwera ni muri Malawi sorry muri Zambia ni hakayinde hakilema kuva yasimbura Edgar Lungu bamushinja ko igihugu yakijyanye mu murongo wabo mu burengerazuba cyane ndetse ko bamukoresha mukurusho kudestabiliza Zimbabwe sibyo uyu nguyu muri Zambia ntari buhagira ikibazo hashobora kuba atakeneye cyane none akeneye kureba bya bihugu cyangwa naho nuko ariko akeneye kureba ko nahari bagira ibihugu bigarurira birimo byabi bitabumva yaba n'ibibumva bakanoza uwo mubano ntabwo bari kuza pururiye inshuro enye mu mezi 29 ntabwo bibaho ni nyinshi cyane ariko iyo tuvuze kugushaka umubano ngo urashaka amaboko ubundi bihugu bya Afrika nk'umugabane bakunze no kwitirira ko nyine kiri inyuma ndavuga bariya muri bya bihugu by'uburengerazuba n'ibindi ubundi bihugu bya Afrika hari akaboko hari ikintu hari influence bishobora bifite muri izi ntambara ziba zihuje ibihugu bikomeye wenda tunashaka tunavuge particularly kuri ya Russia na Ukraine cyane cyane ko Ukraine nayo turi kuvuga ari gushaka amaboko ntabwo byabura umubare matters Afrika izongera umubare w'abitabira ibiganiro Afrika izatora kandi Afrika irigira kize tunareka ibyo bya ziriya nama Afrika irakize cyane umuntu wese ushaka kumana na Afrika batekereza ko umubano uzanagarurirwa mu mutungo Afrika ifite Afrika rero matters irakomeye abayivuga biriya no kuyisuzugura kugira ngo twisuzugure no kudutoza self hate Afrika irakomeye muri aspe zose nta butunzi buba ku isi butari muri Afrika nta bantu bakomeye mu buryo bw'umubiri bari ku isi kurenza abanyafurika nta bantu b'abanyabwenge bafite ubushobozi bwo kumva no kupratika ibintu nk'abanyafurika ikibazo dufite nyine ni icyo self hate twatojwe ko duciriritse turabyakira twatojwe ko tugomba kuryana no kwangana turabyakira twatojwe amoko nizondorerwamo dutwaye yeti ntabwo wambwira ngo abashinwa bose ni abamandare they are not ako they live in harmony and in complementarity sibyo ntabwo wambwira ngo
abanyapolonye bose nubwoko bumwe hari abanyapolonye bakomoka muri Ukraine hari abayahudi baba hariya hari abakomoka muri Autriche hari abakomoka mu Budage hari abakomoka mu Burusiya hari nabava handi ariko ntabwo uzumva yo izo ntambara z'amoko no kukuryana no biriya ni ibintu byose nyine batubwira ngo tubiha agaciro tubirebe kugira tugume inyuma nyine tugume inyuma bo bajye baza ngo baje kudufasha ikiganza ariko ari ukumenyaho umuvuduko tuzamuka ngo bamenye uko badusiga nyuma bungire batuhemo ibidusubiza inyuma gatoya gutyo yego nta kintu na kimwe barusha abanyafrika rero barabara niyo mitungo aha urakoze cyane Ive kuri ubwo busesenguzi ibi ni inkuzi bazikomeza ni inkuzi bazikomeza zigenda zibyara izindi tuzakomeza kugenda tugaruka ku by'uyu mubano wa Ukraine ndetse na Afrika ndetse na Russia n'ubundi tureba se birashoboka ko bashobora kuzakomeza guhatanira ibihugu bya Afrika ese koko birakenewe cyane abadukurikiye namwe mwakoze Yves ndagushimiye mwakoze cyane yanakoze Tripoti wadufashije kuri technique